komeza kugubwa neza cyane wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro komeza uzajye dukurikirana natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru azajya bagezweho haba amakuru yo mu Rwanda muri Afrika ndetse no ku isi hose kora subscribe hatazagira inkuru nimwe izajya igucika amazina yanjye nitwa ikwishimwe Emmanuel hanyuma nyine nkuko nabibabwiye nzajya mbagezaho amakuru azajya abagezweho mu ntambara iri kubera mu gihugu cya Ukraine ni Ukraine iri kurwana n'Abarusiya nabwo ibintu bimeze neza habe na gatoya abantu bakomeje gupfa abantu bakomeje kwicwa n'inzara ndetse amakuru akomeje kuzamuka buri kanya kugeza ubu ngubu mu gihugu cya Ukraine abantu barenga 198 bamaze kwitaba imana bazize imirwano iri kubera hagati y'ibi bihugu bibiri byombi nyine naho abarenga 200,000 bamaze guhunga bava mu gihugu cya Ukraine bagana ibindi bihugu by'ibituranyi biri hafi aho ngaho bikomeje kugora abaturage bari guhunga igihugu cya Ukraine bakoresheje amaguru bagana mu gihugu cy'igituranyi cya Polonye kubera ko bari kwicirwa n'inzara ku mupaka wa Polonye ndetse no kubona amazi yo kunywa n'ikibazo gikomeye cyane. Wayandi makuru kandi ari kugenda azamuka nuko leta ya Ukraine yamaze gutangaza ko abasirikari barenga 400,300 b'Abarusiya bamaze kugwa muri iyi mirwano. Muyandi makuru kandi ari kugenda zamuka ava mu gihugu cya Ukraine nuko abari n'abategarugori bo mu gihugu cya Ukraine nabo biteguye kurwanira igihugu cyabo nkuko babisabage na president w'iki gihugu Volodymyr Zelensky. Muyandi makuru kandi ari kuzamuka nuko leta y'Abarusiya yasabye ko baganira cyangwa se bagirana ibiganiro by'amahoro n'igihugu cya Ukraine ariko ibyo biganiro bikabera mu gihugu cya Belarus ariko kugeza ubu ngubu igihugu cya Ukraine cyatangaje ko kitazigera kigirana ibiganiro n'Abarusiya mu gihugu cya Belarus ariko nabo biteguye kugirana ibiganiro ariko icyo bari kwanga naho byabera ntabwo bashaka ko ibyo biganiro byabera mu gihugu cya Belarus. Impamvu badashaka ko ibi biganiro byabera mu gihugu cya Belarus nuko bari gutekereza ko akangaka gashobora kuba ari agatego ka Vladimir Putin ko kubajyana mu gihugu cyumvikana n'Uburusiya cyane cya Belarus. Impamvu nkubwira ibi ngibi nuko Belarus ariyo yatanze inzira kugira ngo Abarusiya batere igihugu cya Ukraine banyuze mu gihugu cya Belarus. Muyandi makuru kandi ari kugenda azamuka nuko mu ijoro ryakeye byari bikomeye cyane mu murwa mukuru w'iki gihugu cya Ukraine Kiev nkuko byatangajwe na president w'iki gihugu Volodymyr Zelensky yavuze ko byari bikomeye cyane ndetse ingabo z'Abarusiya zari zifite imbaraga nyinshi cyane zishaka kwinjira muri uyu murwa mukuru wa Kiev ariko byaje kurangira bitagenze neza byaje kurangira n'ubundi ingabo za Ukraine zibatsinze zibasubiza inyuma nubwo hari abasirikari bake bamaze kugera muri uyu murwa mukuru. Andi makuru kandi ari kugenda azamuka nuko mu ijoro ryakeye ingabo z'Abarusiya zari zifite imbaraga nyinshi cyane byarangiye zinjiye mu mujyi wundi mukuru no mujyi wa kabiri munini ukurikira umurwa mukuru w'iki gihugu Kiev nyine uwo mujyi witwa Kharkiv. Ingabo rero z'Abarusiya zamaze kwinjira muri uwo mujyi. Muyandi makuru kandi ari kugenda azamuka nuko leta ya Ukraine yiteguye ko bagirana ibiganiro n'iki gihugu cy'Abarusiya ariko icyo bari kwanga cyane nuko baganirira mu gihugu cya Belarus kubera ko bari gutekereza ko akangaka kaba ari agatego. Ayo niyo makuru nari ngufitiye kugeza aka kanya ariko nubundi ndibuze kugenda nkugezaho andi makuru afite ahanahuriye n'intambara ari kubera mu gihugu cya Ukraine. Ni intambara yashojwe n'Abarusiya uyu munsi ku itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri 2022 ni umunsi wa kane w'iyi ntambara. Abantu bamaze gupfa ari 198 nkuko nabikubwiye naho abarenga 200,000 bamaze guhunga iki gihugu. Komeza kugira ibihe byiza ukomeze kandi kubana natwe ukora subscribe kugira ngo hatazagira amakuru namwe azigera agucika. Amazina yanjye nitwa ikwishimwe Emmanuel komeza kugira umunsi mwiza cyane.